Ndagusuje nshuti mukundwa wo kurikira ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ubuntu n'amahoro biva ku mana data twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni umwanya w'isomo ry'umurinzi uwo mu ruturuturu. Isomo ryacu ry'uyu munsi turisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo wa 14. Aha ngaha turasanga amagambo avuga ngo unywa amazi Yesu atanga ntazagira inyota. Yohana 4 murongo wa 14 Bibiliya iravuga ngo ari kunywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Busobanuro bw'aya magambo turaza kubureba mu kanya nyuma yuko tuba tumaze gusenga uwo muri kumwe ni Eric Ruhangara. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, Mana ishobora byose, Mana idukunda bihebuje, ishimwe ikuzo n'icyubahiro n'ibyawe mu isi no mu ijuru iteka ryose. Abana bawe tunejejwe n'uko turi amahoro, tunejejwe n'uko tubonye aka kanya kugira ngo tubashe kuganira nawe mu ijambo ryawe. Muri uyu mwanya turagusaba kugira ngo tubabarire gukiranirwa kose, kandi muri aka kanya turagusaba kugira ngo uze utwunganire kandi utuyobore muri uyu munsi muri gahunda zawo zose tugira. Muri aka kanya birashoboka ko ari umwana wawe ukurikiye ubu butumwa urwaye ubabajwe n'umubiri, turamusabira kugira ngo nyagasani umugenderere umusure kandi umukize. Korane n'abaganga bamuvura kuko wabahaye ubwenge kugira ngo bajye bakorana nawe, kuko utajya ukora abantu babasha kwikorera cyangwa se gukorera bagenzi babo. Abaganga baravura ariko gukiza ni ukwawe. None rero umukize Imana yacu, fashe rero n'undi muntu wese ufite amaganya ni kubera ibibazo by'iyi si, umuha amahoro yo mu mutima kandi umufashe umuhe kubisohokamo. Utuyobore rero mu migambi yacu y'uyu munsi na gahunda zose tuza kugira, tuze gusoza gahunda zose turi amahoro maze dushime izina ryawe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ndakwibutsa ko urubuga rwacu ari ibyiringiro by'umugisha, turi mu isomo ry'umurinzi wo mu ruturuturu, aho turi gusoma amagambo afite umutwe uvuga ngo unywa amazi Yesu atanga ntazagira inyota. Amagambo akaboneka muri Yohana igice cya 4 umurongo wa 14. Ejo twabonye amagambo agera ku murongo wa 10 aho Yesu yabwiye uriya mugore w'Umusamariya kazi tumaze iminsi dusoma ibiye, arambwira ati yaba waruzi impano y'Imana. Impano y'Imana niyo twaganiriyeho ejo, nta yindi mpano irenze nyagasani, irenze Yesu, kugira Yesu mu buzima bw'umuntu. Nta yindi mpano irenze kugira agakiza umuntu abasha kugira. Nta kintu gikomeye cyane ushobora guha umuntu kirenze kumumenyesha Yesu cyangwa se kumumenyesha inzira y'agakiza. Ubasha kumuha amafaranga abajura bakayamwiba cyangwa se akazayata cyangwa se akazayahomba, ushobora kumuha inzu inzika zasenyuka cyangwa se akabaho ikibazo runaka, ariko uyu muntu umuhaye Yesu, umuhaye ikintu cy'agaciro, umuhaye umuntu w'agaciro, ubutunzi bw'iteka ryose, kuko ababonye ubugingo bw'iteka ryose. Nuko rero ahangaha ku murongo wa 14 ikiganiro cyarakomeje. Yesu amaze kumubwira ngo yaba waruzi impano y'Imana ukamenya no gusabye amazi uwo ari we, nawe umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Undi ati data buja ko udafite icyo uvomesha n'iriba rikaba ari rirerire, none se ayo mazi y'ubugingo wayakura he? Mbese uruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iri riba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye? Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota, ari kunywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho. Ari amazi y'ubugingo rero ntabwo uriya mugore w'Umusamariya kazi yabashaga kuyumva, yari arimo yitekerereza amazi asanzwe. Ariko Yesu amaze kubimubwira aravuga ati data buja, bisa naho amwubashye rwose. Aramubwira ati Kyrios mu Kigereki, Lord mu Cyongereza cyangwa se Seigneur mu Gifaransa. Aramubwira ati none ko nta kivomesha ufite, iri bakaba ririrerira. Yarabonye amaze kubona ko Yesu ari umuntu w'umunyacyubahiro,
wari umuhagaze imbere abona yuko mu byukuri agomba kumwubaha nubwo ari umunyamahanga ari umuyuda kandi wa kamusamariya kazi nuko arangije amubwira n'ibya sekuru Yakobo wabapfukuriye riba ndamugore arimo yitekerereza amazi asanzwe ariko mu byukuri Yesu ntabwo yari arimo avuga ari amazi yo mwiriba yo mu mwobo oya muko mubwira turuta sogokuruza Yakobo no kubera yuko abasamariya nkuko twagiye tubibona batekerezaga bavugaga yuko bakomoka kuri Yakobo binyuze ku muhungu witwaga Yosefu kubw'ibyo rero bakaba barabonaga yuko Yakobo ari sekuruza mu by'umwuka nkuko abayuda nabo bafataga Aburahamu ko ari we sekuruza ndetse hari ahantu bari bahagaze kari agace bari barimo kari mu gikingi cyari cyarahawe abo mu rubyaro rwa Yosefu nkuko tubibona mu gitabo cya Yosua mu gice cya 24 umurongo wa 32. Nuko rero Yesu aramubwira ati umuntu wese unywa aya mazi nzama ari ahangaha umuntu wese unywa kuri aya mazi yo muririrwa azongera kugira inyota ariko unywa amazi nzamuha ni ukuvuga ngo umuntu uzayasomaho gusa rimwe gusomaho gusa intama imwe gusa umuntu asomye ku mazi y'ubugingo amazi Yesu atanga bizaha umuntu mu by'ukuri kunyurwa by'iteka ryose ntazongere kugira inyota y'ubugingo nicyo Yesu yamubwiraga ntabwo azongera kugira inyota by'iteka ryose ati ntazagira inyota rwose iteka ryose ngo ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adubiza kugeza mu bugingo buhoraho no kuvuga rero ngo Yesu yari afite andi mazi ashaka kumuha mu gihe umugore akomezaga kwitekerereza amazi asanzwe Yesu aramubwira ati ntazongera kugira inyota ukundi yakoresheje ijambo ry'ikigereki eiston aiona bishaka kuvuga ngo forever cyangwa se by'iteka ryose cyangwa se a jamais mu gifaransa ntazongera kugira inyota by'iteka ryose ahubwo ngo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi no kuvuga ngo mu by'ukuri Yesu yari amaze kugaragaza neza icyo ashaka ubwoko bw'amazi ashaka gutanga ubwo ari bwo no kuvuga ngo amazi ye anyura cyangwa se amara inyota y'ubugingo y'ibintu byose byo muri ubu buzima cyangwa se ubu buzima bubasha gutanga umuntu aranyurwa umuntu wamaze kwakira Yesu umuntu ufite Yesu muri we by'ukuri aba afite byose ntabwo yongera kugira inyota y'iby'ubu buzima ntabwo yongera guhangayikishwa n'amafaranga kugeza naho yagirira ishyari mugenzi we kugeza naho yanamwica cyangwa se yamwambura ubutunzi bwe cyangwa se yamwambura isoko afite runaka cyangwa se akaba yanamwambura n'akazi afite umuntu wakire Yesu abarashize inyota y'iby'ubu buzima byose ntabwo yongera kubirarikira by'iteka ryose ngo kandi kugeza iteka ryose ni ukuvuga ngo kunywa kuri ariya mazi ingaruka zibaho umusaruro uba ku muntu wanyweye ku mazi y'ubugingo ni ukugira ubugingo bw'iteka ryose ni ukuvuga ngo ni ukuzabaho ubuzima butagira iherezo nicyo Yesu yashakaga kuvuga nuko umugore amaze kubyumva yumvise ayo mazi Yesu amubwiye yumva ibyo bintu ni byiza cyane aramubwira ati umva mpa kuri ayo mazi mu by'ukuri ntabwo yari asobanukiwe neza mu by'ukuri icyo Yesu azatanga ariko uriya mugore apfa gusaba gusara yumvise iryo sezerano Yesu amuhaye aravuga ati rwose ndamutse nyanyweye ariya mazi mu by'ukuri sinzongera kugira inyota kubw'ibyo rero inyota izashira nta nubwo nzongera gukenera kuza kuvoma ahangaha by'iteka ryose niko yatekerezaga ko amazi y'ubugingo araye ku giti cye yenda agatekereza ko hari noneho azajya agaruka ku iriba gusa aje kuvomera nk'umugabo ariko Yesu amubwira yuko rwose amazi mu by'ukuri y'ubugingo na buri wese ndetse n'umugabo we ye buri wese abasha kuyabona nuko ubwo bari muri icyo kiganiro
Yesu yaje kumubwira ati jya guhamagara umugabo wawe genda uhamagara umugabo wawe aha ngaha ntabwo ari cyo kiganiro turi tugiye kuvugaho uyu munsi gusa icyo tukuriye kuzirikana mu isomo ryacu nuko amazi Yesu atanga amara inyota by'iteka ryose uriya murongo twavuze ngo iyo Yesu yaguhagije nta mwanya uba ufite wo kuba washyiramo ibindi nta mwanya uba ufite wo gushyiramo ishyari nta mwanya uba ufite wo gushyiramo urwango nta mwanya ushyiramo wo kurarikira iby'ubu buzima ahubwo ubunyuzwe by'iteka ryose naha ngaha rero dusoreje isomo ryacu ry'umurinzi wo mu ruturuturu reka tuwakira ariya amazi Yesu atanga tumusabe kugira ngo yaduhe maze dushire inyota ntituzongere kurarikira iby'isi ukundi ntituzongere gushaka amazi y'iyi si ukundi Imana idufashe rero mu izina rya Yesu amen wari kumwe na Eric Ruhangara na hejo rero mu isomo rikurikiraho Imana yanjye ikurinde